Tukimara kugera ku kibuga cy'indege tugize amahirwe dusanzeyo umugabo Mukazayire, cyane cyane ko harimo benshi bari bamaze iminsi bibaza ngo umugabo Mukazayire ni uwe ko tutamuzi. Uyu munsi rero ni amahirwe menshi ku bantu badukurikiye, mugiye guhita mwungukiramo kuhita mumenya uwo ari we. Ariko wakibaza ngo se koko ni we? Mukazayire ni iki kuri wowe cyangwa se ni muntu ki kuri wowe? Ni madamu wanjye. Ni madamu wawe? Ubutumwa namugenera nuko nanjye niteguye kumwakira, yego, kandi ndamwishimiye kumubona. Amen, amen. Hanyuma reka dukomeze twishimane namwe bakunzi ba Mukazayire, mureke twese dukomere Imana amashyi imugeje hano ku kibuga cy'indege, ngira nk'uko mubireba ku masukirini yanyu. Umutware wa Mukazayire akaba aramucakiye rwose, arimo aramusuhuza amuhobera cyane, amubwira ati minsi myinshi, ati Mana nyagasani urukumbuzi rwe rubaye rwinshi. Ngira ngo murabireba, yaramuzaniye ururabo rwiza, mwakiranye ibyishimo, barahantu duseya basetse bihiritse, mbese ngira ngo aho muherere mwese namwe bana kabisa, dufatanye dushimire Imana ikoze igikorwa gikomeye cyane cyo kuba imugejeje hano ku kibuga cy'indege, cyane cyane ko twari tumutegerezanyije ibyishimo byinshi n'amatsiko menshi. Ya ngira ngo rero murimo murabireba, abantu bahuruye bamanutse ari benshi, abahanzi inshuti ze baririmbanye, ngira ngo werarisi nk'umuhanzi bakoranye korabo nawe muramureba, arimo aramubwira ati rwose twari dukumbuye kongera kubona turi kuririmbana mu biterane, rwose dukumbuye. Barimo bararya amafoto kubera ko baravuze ngo ubundi nta foto ntacyabaye, kurya ifoto ifoto ubundi nziza iruta ngo ibijumba byonyine. Niyo mpamvu mureba abantu barimo barya ifoto, abantu bavuga ati twifotoze bamushumba, bamanutse. Ngira ngo murabona abashumba bamwakirana ibyishimo cyane, bamubwira ati tugukumbuye amavuta mukozi w'Imana, ati Imana yera bitubwiye. Barimo baribukiranya ubutayu banyuzemo, barimo baribukiranya amasengesho basenze, Imana ibivuga ibasezeranya bati rwose yera bitubwiye. Amaboko hejuru bose rwose barimo baramubwira ati twabonye Imana ikora, tubona Imana ikora ku wa mbere, tubona ikora ku wa kabiri, tubona ikora ku wa gatatu. Ati nawe urabyibutse? Ati nanjye ndabyibutse. Arongera muhoya arambwira ati iminsi yari yabaye myinshi, turi kumaze ngo dutwishe. Ati ariko dushima Imana yabanye nawe mu ndege ikaba ikugeje hano mu Rwanda. Barya amafoto rero, dore ko ngo nta foto ntacyabaye, kandi burya koko ifoto ziraryoha, ifoto ziraryoha cyane cyane iyo ubonye umuntu wawe ukunda warukumbuye, cyane cyane ko murabireba hano ku kibuga cy'indege, abantu n'urujya n'uruza n'ibyishimo byinshi, abantu barimo baravuga ati rwose sitwe tubonye tukubonye, amatsiko yaramaze kutubana menshi mu mutima wacu. Yes, murabireba rero indabyo nziza cyane bamwakiranye ubwuzu, abahanzi baracyamusuhuza, abahanzi barimo barabyigana, hari umubyigano mwinshi bitewe n'abantu benshi bahari bamusuhuza. Hanyuma ngira nk'uko muri kubireba rero ku masukirini yanyu, uyu ni umutware wa Mukazayire, akaba arimo mubwira ati shere wanjye tube turya raifu, dutembere tukwereka ahantu twaguteguriye ugomba kuruhukira, ahantu ugomba gufatira akantu gakonje. Mukazayire ari kumva imitoma y'umutware, agaseka akireka akavuga ati ibi bintu ijuru ryari ryarabimpanuriye. Uyu munsi ni umunsi agomba kwandika mu mateka bitewe n'ibintu biri kugenda bimubaho bidasanzwe ku buzima bwe, kuko arimo aragenda abona ibintu byiza byinshi bitunguranye. Ahangaha rero turimo turamanuka mu busitani cyangwa se muri parikingi, babasha kugira ngo babashe kugeza bimwe mu byo manukanye mu ndege kugira ngo babigeze mu modokari. Bamuteguriye nziza cyane, imodoka nziza cyane, ngira ngo babiteguranye ubuhanga. Nuza kureba imodoka agiye kugendamo, ni imodoka iraza kugenda ubona isa n'imuteguro bamuteguriye mu makado cyangwa se mu ndabyo bamuteguriye. Hanyuma nuza kureba imyambaro yambaye, uraza gusanga nayo ifite igisobanuro ku ndabyo bamuteguriye. Ni ibintu biteguye neza, bigaragara ko abana b'abantu kabisa n'abahanga cyane cyane cyane, n'abantu bahamagawe n'Imana mu yandi magambo, kuko burya Imana iba yabayoye bafite mwuka wera muri bo, kuko ntabwo navuga ko ari ubuhanga gusa, ahubwo harimo na mwuka wera, kuko iyi myambaro yambaye, izi ndabyo bamuteguriye, n'iyi modoka ubwayo agiye kugendamo, ni ibintu bigaragaza amavuta, ibintu bigaragaza amavuta. Ngira ngo murimo murabireba rero, baracyamuryaho udufoto, bavuga ati tubanze dufate ku mafoto, aya ni amahirwe Imana itanze, ubusitani bw'ikibuga cy'indege hose mujyemo mufate amafoto, abantu bajye bamenya ko Imana ica agasuzuguro. Aha, ngira ngo rero murabareba abasirimu benshi bamanutse kugira ngo bifatanye nawe kuri uyu munsi mwiza. Ngira ngo uyu munsi hano tugiye kunywera, hano tugiye kurira na gatendo. inshuti za Mukazayire rero aho mwerereye, mbona gusuhuza abantu bari mu majyepfo, mu majyaruguru, mu burengerazuba, mu mujyi rwagati, ndetse n'abari hirya y'imipaka y'u Rwanda. Ngira ngo mukomeza mureba
Yes, imuguma mwirebera rero uburyo ari yambaye nk'amarayika amanuka ku kibuga cy'indege ameze neza cyane n'ibyishimo byinshi cyane mu myambaro myiza cyane akeye asa neza nk'uwahamagawe n'Imana asanganira umugabo we barimo bagenda batwereka utuntu twiza udushya twinshi hano ku kibuga cy'indege. Reka nkubutse rero utari wakanda kuri subscribe uhita ukanda aha ngaha kabisa ubundi uhite ufata ikibanza uhita ufata ingibo kuri channel ya Mukazayire fashe ikibanza iyo kanze ubundi kuri subscribe ugahita ukanda aho hantu hameze nk'akazi ugira kakiyandikamo ubufasha ikibanza ugahita uvuga ati ngiye ikintu cyose mu kazi yari yagiye yaprodinga kigomba guhita gihita kingeraho nta wundi muntu wakireba. Aha hita usangiza rero n'abavandimwe n'inshuti ibi byiza kugira ngo ugabanye nawe ubusambo ntimukanye mu bisambo n'umujye mubona ibintu byiza mujye musangira. Akinjira mu modoka rero reka turebe yinjiye mu modoka nziza cyane imodoka nshyashya yewe dore ibyiza no ku kibuga cy'indege bantu mudukurikiranye bantu muherere hirya no hino mufashe dushimira Imana ikoze ibi birori kuri uyu munsi umunsi utazibagirana mu mateka. Ngira ngo barimo baramutembereza bavuga ati tubanze turye raifu twumva kayaga tugutembereze tukumvisha umunyenga wo mu Rwanda abatu umunyenga wo mu ndege nabwo hagije gusa ahubwo reka tukwegeze hirya tumanuke tuzamuke tukwereke ahantu hari ibyiza hano ku kibuga cy'indege urebe udushya twinshi tugiye tuhaherereye. Aba n'abashumba barimo bamutambagiza bamubwira ati amavuta arakora amavuta y'Imana ari mu kazi bamubwira ati ibintu Imana ivuga irasoza umunyenga kubwiza gutambagiza haba mu kirere haba ku taka yewe amasara ryindi kaburara ni mwera maso nushake rwose utayire kureba ibiryo byo ntacyo nibishaka bishirire ariko wahaye amaso amasara ryindi kaburara rero reka rero tubanze tutabicije amatsiko tubanze turamwakire kuri mikoro hanyuma abashe kubanza atubwire amiyumviro y'uyu munsi cyane cyane ko ari umunsi udasanzwe ku buzima bwe. Ndabakunda kandi kuri natwe no hanyuma nshimiye Imana cyane mbere na mbere mbere yo gushimira abantu bose namwe mwese nshimiye Imana ko ivuga igasohoza iravuga igasohoza nubwo byatinda ndagira ngo mbwire umuntu uri kundeba ko iri sezerano nari ndimaranye imyaka irindwi yuko nzicara mu ndege nanjye nkajya mu kirere noneho byageze aho mvuga ati cyangwa buriya ni urupfu wasanga nagiye gupfa kubera ko byari bimaze kurambirana ndavuga ni wasanga ari urupfu disi ariko burya umuntu ufite isezerano yihangana ategereze arindire ariko hari akaririmbo Imana ntago ibeshye ndakwizera akavuga ngo bahayirwe ufite isezerano yadirimba gupfa kuyimenya bya ngora yose ariko mfite agace gatoya ahirwe ufite isezerano ry'Imana ihoraho ahirwe uwatorewe ubukwe bw'umwana w'intama sibyo Imana ishimwe cyane aha ubu barahirwa n'ubundi nubwo twakwakiriye nyine n'ibyishimo ariko hari abantu bakubonye bwa mbere abantu bambanye bwa mbere nitwa Mukazayire Emerita ndi umuririmbyi abantu benshi abatanzi ndi umuririmbyi uririmba muri korali nanjye kandi nkaririmba yego mana iyo ugushoboje byose urabishobora ndagerageza gusa korali ngerageza kuzibonekamo ariko cyane ndi umuririmbyi kandi ni byiza rwose njyewe ndanagufana ndakwemera impamvu nkwemera buriya nubwo wenda ntabikubwiye ariko uririmba nyine indirimbo z'ubutumwa bwiza
yego ari ndirimbo bamva mu butumwa ariko kibaza se no butumwa bwiza ari yo Imana ikomeze gushyigikira kandi guha umugisha. Murakoze cyane. Hanyuma rero uri kumwe n'umuntu ku ruhande rwawe. Nubwa mbere tumubona. Yego. Abantu bajyaga bibaza se uyu. Oh my God. Ninde se muri kumwe? Uyu muntu rero ni umukunzi wanjye. Umukunzi wanjye njye ngo ndakumwita imfura yanjye. Imfura yanjye kubera ko. Bom. Atanshyigikiye muri uyu murimo ntabwo byakunda kurabona maze icyumweru iminsi irindwi yose nari mu Rwanda ariko no stress no stress ariko kubona abagabo ba no stress mu kigero cy'akazi ndamushimiye rero kandi ndanamukunda cyane hanyuma yaje rero yatubwiye ko atashakaga kumenya ko yaje kugufa umubonye wumvise bimeze bityo nka surprise bo nishimye kumubona kuko urabona hano ni ubwa mbere nari mageze nanjye ariko kumubona hano ni iby'igiciro namwe kandi namwe mwakoze uza kunshyigikira ko burya abantu ntabwo Imana izamanura ibintu hejuru ngo ibikubite hasi ikorera mu bantu rero yakoze kubakoresha hanyuma rero ivuga butumwa waruri yagenze ndetse yeee ni amakuru maremare n'ibirema byarahagurutse ni amakuru maremare bo ndashimira pasita wantumiye apostle Peter ndamushimiye noneho nageze mu materaniro hanyuma turaramya mu by'ukuri numvise umutima wanjye unezerewe muri uko kuramya no guhimbaza hari uburyo nabonye mu kuramya habamo ibintu byinshi uziko uramisha Imana ukayiramya mu butunzi ndavuga gutyo ukayirabya mu butunzi ukayiramisha amaboko ukayiramisha umwuka yaguhaye ingingo zawe zose ukumva umunezero urakuzuye rero icyo twararamije turaramya guhagarara biranga mva turaramya abantu buzura umwuka hanyuma rero icyatangaje ako kavido ndaza ko kaba uzi ko banderuye mu rusengero baranderuye banshyira mu birere waririmbiye mu kirere my god baranderuye banshyira mu birere mana yanjye we byari ibintu byiza biryoshye hanyuma rero umuntu ahita ahaguruka pasita ahita ahaguruka yinjira mu mwuka w'ubuhanuzi aramanurira muri iryo joro nzi ukuri numvise uvuga ni Imana uhabwa icyubahiro kubera kuvuga ugasohoza n'ibindi bintu byinshi nahuriye n'abantu benshi mbese habaye ibintu byiza bidasanzwe muzabibona kuri YouTube muzabibona nzabibahereza murakoze cyane hanyuma rero mu by'ukuri njyewe kuwanjye ruhande nifuriza kwaguka icyambere kuririmba neza ufite wandika neza ibyo bitabyiza ubundi iyo ntafite bibiliya ntabwo mbasha kwandika indirimbo gusa urabona kuririmba mu kinyarwanda gusa bihagije cyangwa nawe ugiye gufata indi murongo mfite indirimbo z'igiswahili nazo njye nzikoresha ubu rero hagiye gukurikiraho icyongereza cyane kubera ko urabona nyine ubu nagutse nagutse ngiye kujya ndirimba n'izindi ndimi mbere birakenewe hanyuma rero uraje niki cyagutunga ugeze mu ndege bwawe sibwo natunguwe n'iki bo nahageze nyine babanje kudushyira mu modoka imeze ukuntu ndavuga se iyi niyo ndege iratugeza he iratujyana itugeza ku ndege
turinjira biza ku ndege yego turinjira yego mugeze ku ndege yego tugera ku ndege nyine turicara buri muntu wese yicara mu mwanya we kanu kanu we nyine njyewe ntabwo nari nzi ko bazana ikintu cyo kunywa no kurya ntabwo nari mbizi ariko ibyo bintu nyine nabibonye nabibonesheje amaso najyaga mbyumva cyakora najyaga mbyumva ariko ntabwo nari ndabibona ariko ndashimira Imana ko nanjye nzajya mvuga noneho ibyo nabonye yego hanyuma se byari biryoshye se umva byari bisanze ntabwo nari nzi ko mu kirere hasa n'aho harimo imikuku indege iragenda ukumva igize gutya iranyeganyega yakwinjira igicu ukumva iranyeganyeza isa n'ikubisa bom ibyo ni byo bintu nabonye mu by'ukuri imana iteye ubwoba irahambaye yego hanyuma rero turi no kugana ku misozo kugira ngo tukureke ujye no kubona amakuru y'urugendo hanyuma ugeze hano i Kanombe watunguwe n'iki cyatunguye ikintu kiki wabonye kinyuranye na hariya ntabwo navuga ko natunguwe namwe njyewe natunguwe namwe twagutunguye natunguwe namwe kubona abantu baza baguhobera bishimiye njyewe imana ibahe umugisha cyakora imana ibahe umugisha rwose nabakunze hanyuma rero ikigaragara wowe uri umuntu nyine urusha uri umuntu uba wisekera ariko bose ubona ko ari veri siriya ibyo bintu bihura gute ibise ibi ngibi nta kintu bitwaye kuko twese ntabwo twari kuba basezerera mu mbere mikoro gato hanyuma rero urumva gute kuba wongeye kubona urubavu rwawe ndishimye cyane kabisa na wese akubwira ko agiye kuzana indege wowe wawe wegisipetinga ko arazana indege wumvagaho n'ubundi arazana imodoka wabyakiriye ute wabyumvise gute bitewe n'uko ari iby'imana yavuzeho ntabwo rero nari kwirirwa mbishidikanyaho nabyizeye byoroshye guhita ubyizeye cyane rwose ibi bikubwiye iki rero ku mpano y'umugore wawe ngo bimbwiye yuko imana imushyigikiye kandi yiteguye no kumukoresha ibirenze kandi nawe watubwiye ko ugomba kumufata amaboko cyane rwose hanyuma ngira ngo wowe twaganiriye byinshi ariko by'umwihariko cy'iki mubwira umuntu nyine wawe icyo namubwira cyo ni uko mukunda kandi nkomeje kumushyikira mu murimo w'imana w'ivugabutumwa uko mbishoboye kose imana ishimwe reka munsubirize mifu hanyuma hari akantu nshaka kukubaza nkomeje kukubona uko ikiganiro kera ntakigikomere cy'abantu hari abantu baba bagira amagambo hari abantu baca intege mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu by'ukuri ubwo namenye ko igiti cyeze kiriho imbuto nicyo gihura n'imijugujugu umwana uje arurira agasoroma undi agateramo ibuye ariko igiti ntabwo bikibuza kwera rero nubwo mura n'ibintu bimeze gutyo ariko ngewe mfite imbaraga imana yambaye zimeze nanjye kuzisobanura birananira gusa iyo mpuye n'ibyo bimeze gutyo ntabwo byatuma ncika intege ngo ndeke gukomeza gukora nyine umurimo imana yampamagariye ndakomeza kandi n'ubu ndakomeje bombe abo ngabo ntabwo nababuza cyane ko burya batugira n'abasitari cyane iyo umuntu akuvuze ntukababare aba afite ahantu agufashije kugira urakoze cyane urakoze nawe imana iguhe umugisha hanyuma rero hari ikindi kintu kimwe cya nyuma dusoreza urabona iri sezerano imana irasohoje abantu babibonereho ko imana itarobanura ku butoni ntirobanura ku butoni kandi abantu babibonereho ko bucyana
utere imbere n'ukuri turabikwifurije kandi ndabyizere neza njye uzagera kuri nyambibo n'ukuri nyamuntu uzagera nawe kandi nanone uzagera kuri yango ndakubwira abantu ngo biryo habisubiwemo n'ukuri hanyuma rero abantu bagukurikira barakubona kuzihe mbuga nkoranyambaga ikindi ubwira abantu icyo bateganyiriza imbere abantu bankurikira ngewe Mukazayire channel yitwa Mukazayire Merita na TikTok yitwa Mukazayire Merita ndumva aho ngaho ari niho nkorera ngewe ntabwo biragera kure ariko muri iminsi ndashaka kubigeza kure kuri Facebook n'ahandi hose rero mujyeho mukore subscribe amazina ya channel ni Mukazayire Emerita ni amazina yanjye Mukazayire Emerita ndabasabye mujyeho murebe indirimbo ze abahanga b'ibirozi igufasha wisharingu y'abantu cyane hanyuma rero komeza utere imbere mu izina ryawe murakoze cyane kandi natwe kubishyigikira ndabashimiye mwese abantu mwese mushyigikira mugakora subscribe mugakora share mugakora comment ndabasuhuje mwese abakurikiye ikinyamakuru amazina yanjye nitwa Mpezawo Pascal yego hanyuma Pascal tugusanze hano ufite ibyishimo byinshi ndetse tunahasanze abantu batari bake nabo bari mu byishimo baguruka mu bicu bavuga ati Mukazayire arahagera ryari Mukazayire ni iki kuri wowe cyangwa se ni muntu ki kuri wowe ni madamu wanjye ni madamu wawe hanyuma amakuru atubwira ko yaramaze iminsi yaragiye mu butumwa bwiza bwo kwamamaza inkuru z'umwami wacu Yesu Kristo mu bihugu by'amahanga uyu munsi rero twumvije ko ari mu ndege ngo mu minota mike yarabasesekaye hano ikanombe dusanze rero muhari aka kanya mu mutima wawe urumva bimeze bite kuba umudamu wawe arimo ajya kuvuga Imana mu bihugu by'amahanga akurira indege cyane cyane ko Imana yari yaragiye ibasezeranye ye biranejeje cyane kandi byongeye gutuma nongera kumva nkunze Imana cyane kuko ari Imana isezeranye kandi igasohoza yego kuko ikivuze iragikurikirana kandi ikagisohoza yego aka kanya rero ngira ngo hari abantu benshi badukurikiye bakunda indirimbo za Mukazayire cyane cyane batari banakuzi baboneyeho kugira amahirwe kukumenya bakamenya bwana Mukazayire aka kanya wababwira iki abantu bakunda umudamu wawe kandi burya cyane cyane ko iyo abantu bakunda umudamu wawe nayo burya baba bagukunze hari ubutumwa wabagenda muri kano kanya ngo icyo nababwira ni ugukomeza kubashimira bw'inkunga bagenda bamuha mu buryo butandukanye amen icyo nababwira ni ugukomeza n'undi bamuba hafi nk'uko basanzwe bamuba hafi kandi nkomeza kubasabira umugisha ku Mana ngo aho bari hose Imana ijye ibaha umugisha mu byo bakora no mu mibereho yabo ya buri munsi hari abandi bantu babigizemo uruhare cyane ndetse rukomeye cyane cyane nk'abantu bamutumiye bamuhaye ubutumire bakunze ibikorwa bye cyangwa se ibihangano bye bari mu bihugu by'amahanga cyane cyane ko indirimbo ze zabaye indirimbo zihuza amahanga zahuje imipaka ku buryo zabashije kwambuka zigera hirya no hino kugeza ku rwego rw'uko bamushimye bakamukunda bakamutumira aka kanya aba bantu bari hakurya hirya y'imipaka y'u Rwanda bo n'ubuhe butumwa babagenera ku bantu bakunda ibihangano bya Mukazayire bari hakurya mu bihugu bitandukanye cyangwa mu bihugu by'abaturanyi nabo ubutumwa nabaha nubwo kubashimira yego bw'icyizere bagenda bakomeza kumugera bakamutumira kugira ngo ajye kwamamaza ubutumwa bw'Imana hirya no hino Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha hanyuma turagushimiye muri uyu mwanya hari impano nabonye nyinshi wateguye ndetse zishimishije ntabwo ari ngombwa ngo tuzigaragaze kuri kamera nyiri impano atari yaza ahubwo reka tubone kugira ngo hari impano yindi ikuri ku mutima itandukanye nizo twabonye mu ntoki ariko se nyuma y'izo mpano mu gihe kiri mu ndege nta butumwa bundi wamugenera aka kanya ubutumwa namugenera kuko nanjye niteguye kumwakira yego kandi ndamwishimiye kumubona amen hanyuma reka tukomeze twishimane namwe nkuko mubireba kuri kamera aha turi ni ku kibuga cy'indege i Kanombe aha turi kumwe rero n'umukobwa mwiza cyane umukobwa Imana yahaye umugisha hanyuma tugize amahirwe yo kumubona kugira ngo tumuganirize atubwire impamvu ari hano kuko turabona afite ubwuzu bwinshi reka tumubaze impamvu afite ubwuzu bwinshi hanyuma atangira twibwira anatubwira impamvu ari hano ya nitwa Claire ndi ishuti umuhanzikazi bita Mukazayire
naje ku kibuga kumwakira mbese murabona ko urashyushye birashyushye eh ibintu ni fire ni moto moto fire eh hanyuma mu minota mike yangira ngo araba tugezeho arabageze hano nabonye mwateguye impano nyinshi izi impano mumaze igihe kingana gute muzitegura ko nabonye mwabiteguranye imbaraga tumaze igihe twitegura mwabibonye mbese ko hano ziteretse nyinshi twaje turi benshi turazifite twarabyiteguye mwarabyiteguye ni mibane myiza bigaragaza ikimenyetso kigaragaza ko mwabanye neza nuko mwabyiteguye mugashyiramo n'imbaraga z'amafaranga cyane cyane ko nabonye hano hari ibintu byinshi mwateguye bigaragaza ko uyu mubyeyi yabanye n'abantu neza uyu mubyeyi rero nawe akiri mu kirere cyangwa se akiri mu ndege wa mugeni ubuhe butumwa akakanya na ubutumwa namugenera namubwira nti komereza ukomeza ibirori byawe mukazayire we ugukunda kandi turakwishimiye turagushyigikiye tukuri inyuma hanyuma umwe mu bahagarariye inshuti za mukazayire hano kuko hari benshi bamukunda kandi batabaje kubona uko bagera hano ariko amahirwe menshi nuko wageze gute wabashije kuhaboneka hanyuma mu bantu batabashije kugera hano kandi bakunda mukazagire wabage nabo ubuhe butumwa nababwira nti sena byandenze ndumva ibyishimo sinzi ariko ni kurenga no kuvuga bikanga ariko ubutumwa nabagenera nababwira nti mushyigikire umuvandimwe mukomeze mube hafi ye turacyari munsi y'amavuta ye y'uburirimbyi ni ukuri turamukunda kandi abyumve mpagarare inshuti ze zose urabona ko natema ku kibuga mbese navuga ngo umushyigikire umuhanzikazi wacu hanyuma murakomeza mu natwihangane kubera ko hano hari izuba ryinshi ariko urihangana tukubazeho akandi akabazo gatoya uyu mukazayire ngira ngo ni umuhanzikazi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza imana hano mu rwanda yarabiciye biracika kandi hari abantu benshi bamukunze ku munsi wa mbere wo kuba yagiye kuririmba mu bihugu by'amahanga hari udushya twinshi twabonetse ku bantu basenze abantu basenze hari abantu bagiye basengera mu kazari ngo imana imuzamure mu yindi ntera hanyuma muri aka kanya mu mutima wawe urumva bimeze bite umutima wanjye uranezerewe uguwe neza usibye n'iki gihugu avuyemo hari n'ikindi twari kumwe tuvuga ubutumwa yarakunzwe arishimirwa cyane mbese n'ibirori gusa ahantu hose arakunzwe turamukunze mbese bishatse kuvuga ngo ntabwo ari inshuro ya mbere agiye kuremba mu bihugu by'amahanga yego ngende umuhamya wabyo kuko ni njyewe umuherekeza iyo yuri indege ni njye umuherekeza urumva rero umuterankunga wa bugufi yesi tugize amahirwe rero menshi urumva ko ufite amakuru yuzuye nyirizina ya mukazayire hanyuma umuryango wa mukazayire wo wagenera iyihe mesaje muri kano kanya umuryango wa mukazayire musaje na ugenera usiye kubabwira ngo imana ibahe umugisha kubwo gushyigikira uyu mubyeyi cyane cyane mesaje nyiha umugabo we yego imana ijye umuha umugisha kubwo gushyigikira umudamu we nawe siwe ni kirisitu uri muri we umukoresha imana ijye ibaha umugisha imbaraga n'amavuta kandi tuzagera kure amen hamwe no gusenga imana amen indirimbo ze waba uzizi zose cyane cyane ndazizi ariko cyane cyane iyo nkunda amatunda yanditse izina iriya ngo amatunda yaranryoheye yes reka rero dukomeze tugushimire kandi turashimira abadukurikiye bose tunabonaho kuvuga ngo imana ikomeze ibahe umugisha reka twegere hirya dukomeze tukane n'abandi cyane cyane ko n'amasaha yo kugira ngo abe ageze hano ku kibuga cy'indege yegereje kugira ngo dukurikirane ibirori 5 kuri 5 yego murakoze cyane uyu mureba kuri kamera ni umuhanzi ugiye kubanza twibwire hanyuma tubwire n'impamvu tumusanze hano murabona ko afite ururabyo ameze nk'umuntu kabisa witeguye ibirori bidasanzwe hanyuma ariko twagize amatsiko menshi nawe yo kumuganiriza kugira ngo tubashe kumenya nyirizina icyabaye ahanga ku kibuga cy'indege turakwakira ku ijwi ry'abahanzi tv murakoze cyane imana ibahe umugisha amazina yanjye nitwa siri ku bwawe rarisi nkaba ndi umukozi w'imana ndi umuririmbyi uririmba indirimbo zihimbaza imana ubwo rero ndi hano ku kibuga cy'indege twaje kwakira umuvandimwe wacu umuhanzikazi mukazayire emerita yagiye mu ivugabutumwa hanze rero uyu munsi nibwo ari buze twaje kumwakira kubera ko tumukunda ari umuhanzi mugenzi wacu yego werarisi ko tubona ibyishimo ari byinshi ndishimye cyane mfite umunezero udasanzwe kubera umuvandimwe wacu mukazayire wagiye mu ivugabutumwa akarikora neza akabaje amahoro
niyo mpamvu rero twishimye cyane tunezerewe. Wambaye neza kabisa, wambaye neza, ufite n'ururabyo rwiza tuvuye ngo wabukereye. Mu yandi magambo, uyu munsi wawuteguye kingana gite? Uyu munsi twarawuteguye hamwe n'abahanzi bagenzi banjye bashoboye kuboneka n'abandi bantu batandukanye, dutegura ko tuzaza kwakira umuvandimwe wacu. Iyo ukunda umuntu buryo urabimwereka, urukundo si amagambo gusa, urukundo n'ibikorwa. Niba uvuga umuntu uti ndamwemera, mwemere. Njya nkunda kubwira abantu ntihazagira umuntu umururabyo ngo aruzane napfuye azarume ndi muzima. Yari ukunda umuntu urabimwereka, yagize ibirori ugafata ururabyo ukarumuzana. Niyo mpamvu nazanye runo rurabyo rwiza cyane, murabona ko ari ururabyo. Ururabyo rwiza cyane ruteye amabengeza. Ruteye amabengeza. Ngira ngo abantu bari kurureba bari guhita barwifuza. Yes, werarise. Hanyuma reka tugushimire, ariko twongere tunabone kukubaza. Turacyakubaza kuko ni umwanya tubonye. Akenshi mu bahanzi hakunze kuberamo umwuka w'ishyari, ngira ngo hakunze kubonekamo ishyari ku buryo abahanzi benshi badakunze kugirana urukundo, cyangwa ngo umuhanzi yumve yashimishwa n'iterambere rya mugenzi we. Ariko tugize amahirwe kugira hano tubona habonetse abantu benshi cyane cyane mu itsinda ry'abahanzi bitabiriye ibi byiza, cyangwa se uru rugendo rw'uyu muvandimwe ubwo arimo ava mu bihugu by'amahanga agera hano ku kibuga cy'indege Kanombe. Hanyuma ni iyihe message cyangwa ni uwuhe butumwa waha abantu badukurikiye ku byerekeranye n'imibanire y'abahanzi, cyane nk'abo dusanze hano n'umuhanzi mutegereje muri rusange? Murakoze cyane kumbaza icyo kibazo. Mu banyeshyari njyewe ntabwo ndimo. Ntambereka Mukazayire ni umuntu dukunda cyane, ni umuntu tubanyiriza, tumaranye imyaka irenga 11 tuziranye, twabanye neza, ndetse n'ikigeretse kuri ibyo twanakoranye indirimbo. Yego. Indirimbo yitwa Mu Bwisho twakoze featuring, dukoranye indirimbo. Rero ni umuntu wanjye, ni umuntu dukunda, famiye ye, umutware ni inshuti yanjye. Rero mu bahanzi bafite ishyari ntabwo mbamo. Ntabwo ubamo. Kugira abafite ishyari, buryo umuntu ufite ishyari ntabwo atera imbere, ntawe agera. Ishyari ryica nyiraryo. Rero n'abarifite bazareke, tupe kunga umugozi umwe, tugakundana, tugashyigikirana, tukazamurana, tugakorerana ibyiza, umuntu tukamuremera ibyishimo. Niba avuye mu ivugabutumwa tukamwakira tunezerewe, tugafatanya nawe gushima Imana. Yego. Hanyuma muri uyu mwanya kimutegereje kugira ngo mumugezeho zimwe mu mpano mwamuteguriye, kuko nawe zibonye ni nyinshi, zirahari nyinshi, ngira ngo mu gihe atari yabona iyi mpano, n'ubuhe butumwa wamugenera muri kano kanya mu gihe atari yagera hano ku kibuga cy'indege? Kugira ngo nakomeze atere imbere, turamukunda, dukunda ibihangano byiwe, dukunda umurimo akora, nakomeza azamuke, kandi Imana akiri mu isi, Imana izamuhe kurama, Imana izamuhe n'ubugingo buhoraho, nibyo tumwifuriza. Imana iguhe umugisha. Reka tugushimire, tubanze dukomeze tugere hirya no hino naho turebe n'abandi, hanyuma turajya tukomeza tuganira. Nitwa Nitegeka Pascal, nkaba ndi umuririmbyi cyangwa se umuhanzi uririmba indirimbo zaririmbiwe Imana. Hanyuma igitumye ngera hano rero muri aka kanya, nje kwakira mwene data nawe w'umuhanzi Mukazayire, niwe ngejeje hano, niwe nje kwakira kuko avuye mu bihugu by'amahanga aje muri amasaha.